Shalom, shalom, hobe hobe cyane, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibatangaze. Nongeye kubaha ikaze muri wa mwanya mwiza w'isengesho ryanjye, isengesho ryawe. Karibu dusengane, twegere Imana. Uyu munsi turasengera rero mu ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro igice cya 32 uhereye ku murongo wa 23. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: "Abyuka muri iryo joro, ajyana n'abagore be bombi n'inshoreke ze zombi n'abana be uko ari 11, yambuka icyambu cya Yaboki, arabajyana, abambutsa uwo mugezi, yambutsa n'ibyo yari afite byose. Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo aramukiranya bageza mu museke. Abonye yuko atamutsinze, akora ku mutsi wo ku nyonga y'itako rye. Umutsi wo ku nyonga y'itako rya Yakobo urareguka." Bagikirana, uwo mugabo aramubwira ati: "Ndekura, kuko umuseke utambitse." Aramusubiza ati: "Sinkurekura utampaye umugisha." Haleluya! Aramubaza ati: "Witwa nde?" Aramusubiza ati: "Ndi Yakobo." Aramubwira ati: "Ntukitwa Yakobo ukundi, ahubwo uzitwa Isirayeli, kuko wakiranije Imana n'abantu ukanesha." Yakobo aramubwira ati: "Ndakwinginze, mbwira izina ryawe." Aramubaza ati: "Niki gitumye umbaza izina ryanjye?" Amuherayo umugisha. Haleluya, haleluya! Hari igihe kimwe Yakobo agiye kwambuka ngo asubire mu gihugu cy'iwabo, asubire muri gakondo y'iwabo, ave mu buretwa kwa Labani. Yari amaze igihe mu buretwa kwa Labani, yari amaze igihe ari mu buretwa aruhira abandi, ariko igihe kiragera arahaguruka, yumvira Imana, ajya arataha, asubira iwabo. Ariko iwabo hari hariyo ikibazo cya mukuru we, hari hariyo ikibazo cy'umuvandimwe we Esawu yari yaragiye ariganije, ariko ngo agire ubwoba, aranamutinya cyane. Iyo usomye iyi nkuru, ngo aramutinya. Nshuti z'Imana rero, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo abyuka kare, abyuka mu gicuku muri iryo joro, ntabwo yaryamye. Igicuku muri iki gihe cya none, igicuku gishobora kuba igicuku cy'ubuzima bwawe, gishobora kuba igicuku cy'ibyo urimo uracamo, gishobora kuba igicuku cy'iherezo ry'imibereho yawe ndetse n'ibyo urimo uracamo. Nshuti y'Imana, igicuku, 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 nshuti y'Imana, twakigereranya n'uku kwezi kwa 12. Turi mu ijoro rya nyuma, turi mu ijoro ryo kwambuka, turi mu gicuku cyo kwambuka, turi ku nkombe. Ubu turi ku nkombe rero, nshuti y'Imana, ni amashiraniro, buri muntu wese arashaka kwambuka. Yakobo yageze rero ahantu agomba kwambuka, kandi hagati ye n'aho hajya hari umugezi, hari icyambu cyitwa Yaboke. Nshuti y'Imana, ngo arangije ngo afata abana be, afata abagore be n'inshoreke ze, ngo arangije n'ibyo afite arabyambutsa icyambu cyitwa Yaboke. Ngo amaze kubyambutsa asigara aho. Haleluya! Asigara aho ngaho, asigara ashaka Imana, asigara yegera Imana. Haravuga ngo: "Ibyo ari byo byose, nubwo ngira ubuntu bwo kwambuka, ariko hari ibyo ntagomba kwambukana, hari ibintu ngomba gusiga, hari ibintu bigomba gusigara hakuno." Haleluya! Haravuga ngo: "Ntabwo ngomba kwambukanira izina ry'uburiganya, ntabwo ngomba kwambukana iyi shusho, ntabwo ngomba kwambukana iki cyaha, ntabwo ngomba kwambukana ibi bintu. Uko bari banzi ntabwo ariko nzagerayo nkimeze." Arangije umugabo w'Imana ngo agiye kubona, ngo haza umugabo. Haleluya! Bibiliya imwita umugabo. Ngo uwo mugabo araza aramukiranya, barakirana, ngo umuseke ugiye gutambika, ngo aramubwira ngo: "Ndekura ngende, kuko umuseke utambitse." Urumva bakiranye ijoro ryose. Haleluya! Igicuku, ijoro ni ijoro ryo gukirana, ntabwo ari ijoro ryo gusinzira. Igicuku cy'ubuzima bwawe ntabwo ari igicuku. igicuku cyo gusinzira, ahubwo ni igicuku cyo kubyuka ugakirana. Ubwo abandi basinziriye, ubwo abandi baguwe neza, ubwo abandi biyoroshe, ubwo abandi bari mu nzozi nziza, wowe nshuti y'Imana, ni amahirwe yawe yo gukirana. Ntabwo mu ijoro ryawe ugomba gusinzira, ntabwo ugomba kwemerera ibitotsi, ntabwo ugomba kwemera umubiri ugutegeka ngo usinzire nyamara wowe uri mu gicuku. Haleluya! Uri mu ijoro ryawe. Yakobo mu ijoro rye arahaguruka, aravuga ngo: "Ngomba kwambuka muri iri joro, ngomba gufata hakurya." Nawe nshuti y'Imana, ugomba kwambuka, ugomba gufata hakurya. Hari ahantu tugomba kugera, ni igihe cyo kwambuka. Dusatiriye inkombe, twegereye inkombe, turi mu gicuku cya nyuma. Haleluya! Igicuku cya nyuma kiguhereza igitondo. Haleluya! Ngo yarakiranye muri icyo gicuku, umuseke utangira kugaragara, umuseke utangira kuza. Nshuti y'Imana, igicuku cy'ubuzima, igicuku cy'imibereho, hari igihe ugitindamo, ariko kirimo kirakwegereza umuseke. Umuseke wawe urimo uratambika. Haleluya! Ngo umuseke utangira gutambika. Yakobo yakesheje ijoro ryose akirana. Umugabo bakiranaga arambwira ngo: "Ndekura, ndekura, ndekura butaracya, umuseke ugiye gutambika." Undi aravuga ngo: "Sinkurekura utampaye umugisha." Yakobo aravuga ngo: "Sinkurekura utampaye umugisha. Ntabwo ngomba kwambuka ntatwaye umugisha w'Uwiteka, ntabwo ngomba kwambuka imbokoboko." Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, haleluya, nshuti y'Imana, isengesho ryawe, ugomba kwambukana umugisha, ntabwo ugomba gusanga umugisha hakurya. Hari igihe twibwira yuko hariya hakurya ariho tuzabonera ubuzima, ariho tuzabonera umugisha. Yakobo yabihishuriwe neza, aravuga ngo: "Njyewe ngomba kwambukana umugisha, ntabwo nkurekura utampaye umugisha, kuko ngomba gufata hakurya ndi umunyamugisha kandi mfite umugisha wanjye." Haleluya, haleluya! Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, ari ryo sengesho ryawe ry'uyu munsi, nubwo turi mu gihe cyo kwambuka, turi mu kwezi ko kwambuka, ntabwo ugomba kwambuka n'imbokoboko. Hari umugisha wawe ugomba kwakira. Ngo arangije aramubaza ngo: "Witwa nde?" Undi aramubwira ngo: "Nitwa Yakobo." Haleluya! Ngo arangije aramubwira ngo: "Ntabwo uzongera kwitwa Yakobo ukundi, ngo uzitwa Isiraheli." Imana imuhindurira izina, ibyari bimuboshye bimukurwaho. Nshuti y'Imana, hakuno ibyari bikuboshye birasigara, hakuno ibyari byarakwizingiyeho birasigara, hakuno uhahindurirwa izina. Ntabwo iryo zina ryo uzambukana hakurya. Ntiwemere ubwo buzima ubwambukana, ntiwemere iyo migozi uyambukana, ntiwemere icyo kintu ucyambukana. Hakuno hari ibintu ugomba kwitandukanya nabyo, hakuno hari icyaha ugomba kwitandukanya nacyo, hakuno hari ingeso ugomba kuhasiga, hakuno hari ingeso, hari ibyaha ugomba kuhasiga, hari kamere, hari karande, hari ibintu ugomba kuvuga ngo: "Ntabwo tujyana, ntabwo mbambutsa, ntabwo tufatana hakurya." Murasigara ku nkombe, murasigara muri iki gicuku. Haleluya! Yakobo aravuga ngo: "Nubwo igihe cyo kwambuka cyageze, ariko ntabwo nambukanira izina, ntabwo ngenda nitwa Yakobo, ntabwo nambukana umuvumo, ntabwo nambukana izina ry'umuvumo, ntabwo nambukana izina ry'agahinda, ntabwo nambukana aya marira, ntabwo nambukana iki gisuzuguriro, ntabwo nambukana uburwayi, ntabwo nambukana iyi ngeso, ntabwo nambukana iki cyaha." Hari ibintu ugomba kwikunkumura ukabisiga muri hakuno. Haleluya! Hari ibintu ugomba kwikuraho, nshuti y'Imana. Imana ntiyemeye Abisiraheli Abanyegiputa bafata hakurya, ngo Imana yabakunkumuriye mu Nyanja Itukura. Haleluya! Hari ibintu bigomba gukunkumurikira aho ngaho, bitagomba kwambukana nawe hakurya. Haleluya! Abanyegiputa, imyuka mibi, ibyakurwanije muri uyu mwaka, ugomba kubyikunkumura. Hari ibyo ugomba gusiga hakuno. Ntabwo twemera bidukurikira, ntabwo twemera twambukana. Yakobo ngo yambutse umugore, abagore be, inshoreke ze, yambutse abana, yambutse ibye byose, we asigara aho. Haleluya! Arangije arakirana ijoro ryose, akirana yiyambura. Hari ibyo yiyamburaga, hari ibyo yikuragaho, hari ibyo yitandukanyaga nabyo. Nawe hari ibyo ugomba kwitandukanya nabyo, nshuti yanjye. Hari ibyo ugomba kwikuraho, hari ibyo ugomba kubwira ngo: "Hoya, sinkwemerera tujyana, ntabwo nkwemerera ugumana nanjye, ntabwo nkwemerera twambukana, ugomba gusigara hakuno. Ntabwo nkwemerera, wabanye nanjye amezi yose 12, ariko ntabwo tuzafatana hakurya, ndagusiga." Ufite uburenganzira bwo kubyiyambura, kubisiga. Arangije amuhindurira izina. Amaze kumuha izina Isirayeli, ngo Yakobo aramubwira ngo: "Ndakwinginze, menyesha uwo uriwe basi nkumenye." Arangije aramubwira ngo: "Niki gitumye ushaka kumenya?" Yakobo urumva yarakiranye, arakirana, aratitiriza. Haleluya! Mu gicuku cyawe ni igicuku cyo gukirana kandi ni igicuku cyo gutitiriza Imana kugeza igihe usingiriye umugisha wawe. Amubajije byinshi, arangije ngo amuherayo umugisha. Amuhera hehe? Amuhera umugisha aho hantu muri hakuno. Amaze kumuha umugisha aragenda. Yakobo yambukanye umugisha we, ntabwo yagiye asanga umugisha hakurya, yarawambukanye. Ukeneye kwambukana umugisha wawe. Umugisha wawe ntugomba gusigara hakuno. Umugisha wo hakurya tuwakirira hakuno. Haleluya! Mu buryo bw'umwuka ugomba gukirana ukakira umugisha wawe. Mu buryo bw'umwuka ugomba gukirana ukakira izina ryawe. Mu buryo bw'umwuka ugomba gukirana ukakira icyubahiro cyawe. Mu buryo bw'umwuka ugomba gukirana, nshuti y'Imana, ugahindurwa amateka n'ubuzima, ugafata hakurya utagifite ya shusho, ugafata hakurya utagifite rya zina, ugafata hakurya utagifite wa muvumo, utagifite wa mugayo, utagifite cya suzuguriro. Haleluya! Umugisha wawe wo hakurya ntabwo usangayo. Hari uwo tuzasangayo, ariko hari n'uwo tugomba gukura muri hakuno. Marayika amuhera umugisha hano, amuhera umugisha hakuno, ngo amuherayo umugisha. Haleluya! Imana iguhera umugisha muri hakuno, Imana iguhindura amateka muri hakuno, Imana igukureho ibyo byose byari byaromatanye nawe muri hakuno, Imana ikomotoreho ibintu byose byagufasheho, ibintu byose byakwiziritseho, ibintu mwagendanye amezi 12. Ubibwire ngo: "Ntabwo nkwemerera wambuka, ntabwo nkwemerera ukomezanya nanjye, urugendo rwawe rurarangirira ahangaha. Ntabwo nkwemerera dufatana hakurya, ntabwo nkwemerera tujyana, ndagusiga ahangaha mu izina rya Yesu." Haleluya, haleluya! Muzi ikintu cyabaye ku bagabo bari mu bwato? Yona arangije yinjira muri ubwo bwato. Abantu bari bafitemo ubutunzi bwabo, bafitemo iby'agaciro byabo. Bageze mu nyanja hagati, Yona ateza ibibazo kuko yari yanze kumvira Imana, yari yanze kumvira ijwi ry'Imana. Aje guteza ibibazo, sorry, inyanja irihinduriza, ibibazo biravuka. Abantu bari bigendeye n'ubutunzi bwabo, bari bajyanye ibyabo. Nshuti z'Imana, ikintu cyabaye, batangira kumanura ubutunzi bwabo mu nyanja, batangira guta iby'agaciro byabo mu nyanja babitewe na Yona. Yona yatumye bambuka nta kintu bafite, yatumye bambuka bafata hakurya basabiriza, yatumye bafata hakurya bambaye ubusa, yatumye bafata hakurya ari abakene, ari abatindi. Haleluya! Nshuti y'Imana, iki gihe cyo kwambuka, ubwato bwawe ntabwo bugomba kwinjiramo Yona. Ugomba kubera amaso ubwato bwawe. Yona utuma iby'agaciro byawe bisigara mu nyanja, uwo nguwo arasigara ku nkombe, ntabwo umwemerera yinjira. Uvuge ngo: "Ntabwo Yona tujyana." Haleluya! Hari ibintu bigomba gusigara hakuno, hari ibintu utagomba kwemerera byinjirana nawe mu bwato, byinjirana nawe mu nkuge. Hari ibyo utagomba kwemerera mwambukana, kuko bimwe bizaguteza ibibazo, ufate hakurya nta kintu ufite. Imana idufashe cyane. Isengesho ryanjye ry'uyu munsi, ari ryo sengesho ryawe, reka mbibabwire, ntabwo ari iryanjye, ahubwo niko ryitwa. Ni ukuvuga ngo aha mvuga ngo isengesho ryanjye, nawe ujye uvuga ngo isengesho ryanjye ry'uyu munsi ni isengesho ryacu. Haleluya! Rero isengesho ryanjye tugiye gusenga muri aka kanya, ugiye gutondeka ibintu byose byakuruhije, byakuvunnye, byakunanije, byakubereye imbogamizi, byakubereye umutego muri uyu mwaka, muri aya mezi yose 12, ubyikunkumureho, ubyikureho, wambutse abawe. Uvuge ngo: "Ngeze ku cyambu cya Yaboke, nambuka afata hakurya, njya muri gakondo yanjye." Haleluya! Ndi ku cyambu. Rero nshuti y'Imana, ibyo byose ubisige hakuno, ugire ibintu wiyambura usigaza hakuno. Ugiye gusenga icyo cyaha, iyo ngeso, iyo kamere, uvuge ngo: "Ntabwo nzambuka." Gitandukana nawe, ukikokora icyo cyakwigizeho akarande, ukikokora uvuga ngo ntabwo nemera tujyana, ntabwo nemera twambukana. Haleluya! Uvuga ngo wa cyaha we, wa mbaraga we, wa mwuka we, wa butinde, wa bukene, wa ndwara we, mu izina rya Yesu, wa ntambara we, wa badayimoni karande, uvuga ngo ibyo byose ndashyiraho iherezo, ntabwo mbemerera twambukana. Haleluya! Ugiye gusenga muri aka kanya mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mwami Data, turi ku nkombe, turi mu gicuku cyacu cya nyuma kidusingiriza igitondo, kidusingiriza umuseke. Mu izina rya Yesu, muri iki gicuku turakirana. Hari ibintu bigomba kutuvaho, hari ibintu bigomba kuturekura, hari abantu bagomba kutuvaho, hari abantu bagomba kuturekura. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, buri kintu cyose kibuza umugambi w'Imana gusohora ku buzima bwacu, buri kintu cyose cyabuza umugambi w'Imana kuboneka no kugaragara, buri kintu cyose kitambamira umugambi w'Imana, cyatandabamiye umugambi w'Imana ku buzima bwanjye, ku buzima bwa mwene data muri aya mezi yose 12, ndakiyambura mu izina rya Yesu. Ntabwo kizafata hakurya. Icyaha kinyizingiraho, ndakiyambura mu izina rya Yesu. Wa kigeso we, ndakwiyambura mu izina rya Yesu. Ntabwo tuzambukana mu izina rya Yesu. Kamere mbi, ntabwo tuzambukana mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Imyuka yanyizingiyeho, imbaraga zanyiboheyeho, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, ntabwo mbemerera tujyana. Muramvaho mu izina rya Yesu, murankurwaho mu izina rya Yesu, ndabikokoraho mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana, inkota ya mujabiri, mu izina rya Yesu, imigozi yose yari imboshye, ibyari bitumye munyizirikaho, ndabikata mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mu izina rya Yesu, duhagaze mu butware n'ubushobozi. Muri iri sengesho ryanjye hari ibyo dukunkumura muri aka kanya, dukunkumurira muri hakuno, ntabwo bigomba gufata hakurya. Mu izina rya Yesu, ibyakubabaje, ibyakuruhije, ibyatumye urorongotana, ibyatumye ukora hirya no hino, ntabwo bigomba kugendana nawe. Mu izina rya Yesu, urambutse abana bawe, wambutse abagore bawe, wambutse umugore wawe, wambutse umugabo wawe, wambutse amatungo yawe, wambutse bene wanyu. Mbere y'uko ubikuraho, banza batandukanye nabyo. Mu izina rya Yesu, turabambutsa, turabatandukanya n'iyo myuka, turabatandukanya n'izo mbaraga. Mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti, ntabwo tuzajyana nabyo mu izina rya Yesu. Haleluya! Turacyasenga Imana. Bwira Imana ngo Mana, ntabwo nambukanira izina, ntabwo nambukana ishusho, ntabwo nambukana iki kintu, ntabwo mbyambukana. Mana, mpindurira izina. Ugiye kubwira Imana muri hakuno, uyibwira ngo nitwa kanaka. Ni wowe uzi izina urimo uritwa, izina ry'igitutsi, izina ry'igisuzuguriro, izina ritumye uwebera, izina ritumye wihisha, izina ritumye utenya, ugatinya mwene so. Yakobo ngo yatinyaga mwene se cyane, nshuti y'Imana, bituma bebera, bituma atanga ibiguzi, izina rituma wigura, izina rituma utanga ibiguzi kugira ngo wemerwe, kugira ngo wakirwe, iryo zina rituma wigura, ugiye kuryiyambura mu izina rya Yesu. Izina Yakobo ryatumaga atanga ibiguzi, yohereje abagaragu, abehereza kuri mwene se, harabatuma, abaha amagamiya, abaha amatungo, abaha ibintu byose, ajya kwigura. Hari igihe uba mu buzima bwo kwigura, ubuzima bwo guca bujagire, ubuzima bwo kugira ngo wemerwe, ukundwe. Ariko nshuti y'Imana, iryo zina marayika w'Uwiteka Imana irisige hakuno mu izina rya Yesu. Haleluya! Mu izina rya Yesu, yibwira izina ryawe. Data, mu izina rya Yesu, turasenga muri aya masaha, muri iki gicuku cya nyuma cy'uyu mwaka wa 2021, 22, mu izina rya Yesu, twinjira muri 23. Mwami, turi mu gicuku, turi ku nkombe, ntabwo twinjirana aya mazina. Mwene data, iri zina ntabwo aryinjirana mu izina rya Yesu. Niba yari ingumba, harinjira muri 23 mu izina rya Yesu, ari nyina w'abahungu n'abakobwa. w'amahanga, hari nyina w'amahanga. Niba yari afite igisuzuguriro, iri zina ry'igisuzuguriro ntabwo aryinjirana, harinjirana icyubahiro mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti. Mwami, turasenga twikuraho aya mazina, twikuraho aya mashusho, ibyo twahawe n'abantu, ibyo twahawe n'imibereho, ibyo twahawe n'abo twabanye nabo. Mu izina rya Yesu turabisiga muri hakuno, mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Ubwo rero kubera ko iri sengesho rifite iminota mikeya, ntabwo mbivuga cyane. Jya ukurikiza utu tuntu, ukomeze usenge. Tugiye kubwira Imana rero, ubwira Imana ngo: "Mana, nk'umugisha, ngomba kwambukana umugisha wanjye." Ugomba kwambukana umugisha wawe. Data, mu izina rya Yesu, hari umugisha wo muri hakuno w'abantu bagiye kwambuka. Mwana, nk'uko wabigenjeje Yakobo, reka mwene data umuhe umugisha mu izina rya Yesu. Umugisha tuwakira muri hakuno, ngo umuherayo umugisha mu izina rya Yesu. Mana, uduhere umugisha hano, uduhere umugisha hamwa, umugisha wo kwambukana mu izina rya Yesu. Twanze ba Yona mu buzima bwacu, twanze ba Yona mu nkuge zacu, twanze ba Yona mu bwato bwacu mu izina rya Yesu. Tuzafata hakurya twuzuye, tuzambukana umugisha, ntabwo tuzambukana umuvumo. Turakira umugisha muri none. Akira umugisha wawe mu izina rya Yesu. Ngo amuherayo umugisha. Akira umugisha wawe mu izina rya Yesu. Akira umugisha wawe, akira package y'umugisha uzambukana hakurya mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Haleluya. Muri hakuno niwo wakiriye umugisha. Ntabwo uzagenda imbokoboko, ntabwo uzambuka imbokoboko. Oya, ntuzambukana iryo zina, ntabwo uzambukana iyo shusho, ntabwo uzambukana iyo sura, ntabwo uzambukana umuvumo, uzambukana umugisha. Muri hakuno dukurwaho umuvumo, tukambukana umugisha. Muri hakuno twamburwa umuvumo, tugahabwa umugisha. Haleluya. Akira umugisha wawe, akira izina rishya, akira ishusho nshya, akira icyubahiro gishya, akira guhindurirwa amateka, akira guhindurirwa ubuzima mu izina rya Yesu. Uko bari bagutegereje muri hakurya ntabwo ariko bazagusanga, bazasanga byahindutse, kuko Imana yagukoreye ibitangaza muri hakuno. Haleluya. Marayika w'Imana, Imana igusanga uri muri hakuno, uri ku nkombe, uri ku cyambu. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Ndabakunda cyane. Dukomeze kwegera Imana, ukomeze ube maso. Ngo arabyuka mu ijoro. Nshuti yanjye, inama nakugirira uti yindi: va mu bitotsi, byuka, va mu bitotsi, va mu mashuka, va mu biringiti. Igihe waryamiye amezi 12 ararangiye. Igihe cyo kwambuka, igihe cya nyuma, igihe cy'igicuku, abantu barabyuka, barakanguka. Imana nibwo ikora. Ba maso, ba maso. Imana ibaha umugisha rero. Ndabakunda cyane. Imana ibagirire neza, Imana ibatangaze. Tuzasubira. Bye bye.